mwita Kagarara buriya nanjye ndamufana uramunega nabaho ramutipe ararenze man ku mugani wa Yago Pondate ejo nandi kubona ikiganiro amutwikira ramuniga ararenze bro cyo nabwira ba content creator bakwitinyuka bakwitinyuka bagakora kubera ko nta kintu kidashoboka ukuntu nje mbyumva ukuntu nje mbibona bitewe na media zo mu Rwanda hari ibyo bavuze by'ukuri n'ibitari ukuri ko twebye twemeye by'ukuri nibyo ribu yagize gute yamutangaje nyine tuwa melody yakoze ari kumwe na The Band umuntu nabonye wabaye nyine A1 successful nyine bose nabonye barakomye intara zose ariko wasangaga umwe agiye afite aho yagiye nyine akubitura undi byatari nyine ubona afite abafana bari hejuru ya cyane. Yes, reka nongeye mbasuze bakunzi ba Bot TV2 nkuko muri kubibona kuri kamera zacu tubafitiye umutumirwa si mushyashya asanzwe kuri izi kamera zacu uramubona bamwite Starboy Rwanda kuri YouTube arayoboye kuri Facebook ni wa Danje Instagram naho sinakubeshya Starboy Rwanda bimeze gutema niga bimeze neza mikiji Machesi ndakubona igisore izo tatu noneho ko mbona wongeyeho izindi bimeze gute ushaka no kuzazigeza ku menyo cyane kabisa kuko se ku menyo buri azafata kumenya ntabwo byakunda kumenya ntabwo byakunda kubera ko amenyo wapi amenyo bashyiramo za pare cyangwa ibindi biboro bya hati nyine tukireka kwishinya naho byakunda kwishinya urateganya kuzazishyiraho wapi kabisa ariko bizaterwa sometime nyine bitewe nuko nyine koko hari aho bisobe umufungo mwinshi cyane Starboy Rwanda ko muri iyi minsi uri kugenda ukonja harabura iki ko tutari kukubona ushyushye ndabona nkwakiriye ngusanze hano kuri Maison de Jeune ahantu muri quartier iyi quartier ni hudu zawe cyane hudu zanjye ubundi ngiye mvuka muri Nyarugenge zanjye urumva Maison de Jeune bisa nkaho nayikuriyemo kuva kera ndi umupeti n'isango nibera nyine to Madamu n'umugore n'umwana wawe baraho Madamu ndamusuje cyane mama Megara nasuza n'umupeti wanjye bita Megara ufite umukobwa mwiza cyane ndabasuje cyane kamaze gukura kamaze kugira umwaka umwe n'amezi 7 na madamu wanjye nyine turacyari kumwe tumeze neza turashima Imana ageze mu nka zingaho umukobwa wawe mupeti wanjye se ama miliyari mani nka nyinshi cyane kabisa hari ewana hari agomba gufata abantu benshi cyane bikumushyiraho ibishoro bikomeye cyane mupeti wanjye no kumwitaho ubundi ubu ngubu tuvugana ubu njye ntabwo nyirebaho cyo ndeba nyine n'umwana cyane kuko hari ibyo mba mugombwa hari ibyo ngomba gukora nk'umubyeyi kugira ngo mutegurire nyine ejo hazaza heza nyine kubifashijwemo n'Imana kuko buriya nyine abakobwa buriya baragorana cyane umukobwa iyo utamwitayeho hari igihe birangira nabi tu birangira nabi ukaba wakwisanga bagutwaye n'umugore wawe abandi bapapa bakajya kukurerera cyane kabisa nawe byakubaho oya ntabwo byambaho kubera ko buriya umugani mu Kinyarwanda ngo igiti kigororwa kikiri gitoya buriya kandi buriya nubwira ngiye ko mbyumva nyine buriya kugira ngo umwana yitware neza biterwa n'uburere navuga yuko umubyeyi yamuhaye buri umwana umureze utamushyiraho pressure utamushyiraho igitugu nyine cyambere cyo n'urukundo mwereka hakaza nyine hagati yawe nawe hakaza icyo biti biganiro icyo nari nkubajije ati nawe byakubaho kuba watwarwa umugore byambaho kuba natwaye sorry bamugutwara madamu wanjye se ubundi umwana wawe bakajya ubundi akabona undi umugore cyane bamutwara ntabwo nabihakana kuko umugore buriya mwaramenyanye mukuze twawe dukuze ntabwo navuga ngo twarakuranye buriya biterwa n'iki kugira ngo umugabo mugenzi wagutware umugore biba byagenze gute kandi n'umugore yemere kugenda ni iyihe mpamvu ihari ubona mbona nyine kugira ngo umugore nyine agende n'ubundi sometime ngiye ukuntu mbyumva n'ubundi aba ari umugore nyine navuga yuko utari serious ko nibwira yuko hagati yawe nawe nta rukundo ruba rwarabayemo ko umuntu mwarahujwe n'urukundo biragoye kugira ngo mutandukane ko buriya ahantu hari urukundo biragoye kugira ngo mutandukane biba byatewe n'iki nyine ukuntu mbyumva nyine ubwo haba harajemo kubeshyanya hagati yawe nawe hagati yawe y'uwo mugore cyangwa uwo mugabo
haba harimo uwabeshya undi. Noneho then bakabana wenda hari uwakurikiye undi ikindi yaraprofite nyine bikarangira nyine hajemo kubeshyanya. Niyo mpamvu nyine anytime baratandukana, ariko ku muntu warashatse nyine warashakanye n'umugore we bakundana, ibwira yuko nyine nta kintu na kimwe gishobora kuba nyine cyatuma batandukana. Ariko abantu baba barakundanye wenda bitewe n'amafaranga, tuzi ko cyane cyane igitsina gore gikunda gukunda amafaranga cyane. Mu gihe cyawe ufite amafaranga utayafite, hari uwo wigeze utwara w'abandi? Njyewe oya, iryo kosa ntabwo narikora. Njyewe buriya ukuntu njye meze ntabwo njye kujya gutwara umugore wa mugenzi wanjye cyangwa umugore wundi, njye mba mbona atari sawa, mbona atari byiza, kubera ko ntabwo ari umuco mwiza. Ababikora wabagiriye inama? Njyewe ababikora b'abagabo batwara abagore b'abandi mbona atari umuco mwiza, kuko nanjye bantwaye iwanjye byambabaza. Kimwe nk'uko waba ufite umwana wubatse w'umukobwa washyingiye, kumva nawe ngo yaratwawe n'undi mugabo, ntabwo ari ibintu byaba bisa neza, yaba ari inkuru itari nziza, kandi njye mba mbona atari byiza tu, ntabwo byaba ari sawa, ntabwo byaba bigaragara neza. Abafite imigambi bashaka kuba batwara abagore b'abandi, urabagira ihe nama ye? Yewe inama nabagira nyine babireka, kuko ntabwo ari ibintu byiza, kubera ko buriya ikintu utifuza ko cyakubaho ntabwo wakifuriza mugenzi wawe ko cyakubaho, kubera ko Mutaganda bimeze gute? None se urarongora ryari wowe? Vuba se? Ngwino bivugire kuri kamera za Bot TV. Mutaganda se yuniwe kuwa gatandatu uramujyana Burundi? Mutaganda uriya mujeni mu minsi kuwa gatandatu ararongora. Niwe ntago yakumenye. Bakunzi ba Bot TV, ni umuvandimwe tuba tubonye mu nzira mu mihanda uri gutambuka turi gukorera ibiganiro, nawe ngo ararongora kuwa gatandatu. Uriya mujeni uramwifuriza ubukwe bwiza cyangwa bimeze gute? Navuga yuko nyine kurongora ni igikorwa nyine cyiza. Buriya kenshi cyane buriya usanga abasore bikunda kutugora bitewe n'ubuzima turimo. Buriya umuntu navuga umujene wese nyine ushaka kuba yafata umwanzuro, igikorwa cyiza cyane cyo kuba yashaka nyine. Abenshi barishingira, tujye tubona abantu benshi bishingira, ariko buriya umuntu ufashe umwanzuro akadefinisa akavuga ati njyewe ngiye gukora ibirori nshimishe umuryango w'iwabo w'umukobwa n'umuryango w'iwabo w'umuhungu, abashimishe, urumva aba ari ibintu byiza cyane, bikunda gushobokera bake cyane. Abantu bagera nyine izo mbaraga, cyangwa umuntu ugera nyine kuba uwo mwete ko yatekereza ko yakora icyo kintu, tubona ari abantu bake cyane kabisa. Ni byiza, icyo namwifuriza kabisa azagira urugo rwiza. Wavuze ku bagabo baba batwara abagore b'abandi, ese abagore bemera kugenda nabo wabagira iyihe nama twikomereza mu biganiro bindi byacu? Abagore nyine navuga yuko nyine basenya ingo zabo, bakemera gukurikira umugabo, kemera kuba wenda yatandukana n'umugabo agakurikira wenda ibintu runaka. Nanjye ndi umupapa ndubatse, inama nabagira ntabwo ari sawa, kubera ko ushobora kwirukanyira ayo mafaranga, ugasanga ayo mafaranga ugiyemo ugasanga nta mahoro uzigera uyagiramo, ugasanga amafaranga harimo mwiryane, ugasanga nta mahoro nyine nayo. Ko buriya nizera yuko ahantu hari urukundo n'amafaranga, bike Imana yabaha, cyangwa nizera ko nyine nta kintu Imana idashobora kuba yakora ku bantu bashyize hamwe bakundana. Rero nabagira inama yo kubireka nyine, ko ntabwo ari ibintu byiza nyine tu. Starboy Rwanda, twegere muri showbiz yo mu Rwanda. Showbiz yo mu Rwanda uri kwibona gute muri iyi minsi? Showbiz yo mu Rwanda, entertainment yo mu Rwanda, showbiz yo mu Rwanda irashyushye. Ko urabona mu Rwanda hari amaze iminsi hari tour y'abahanzi babiri, uwo bita The Ben na Bruce Melody. Ndakeka I think barongeyemo n'uwo bita Kitoko na Bwiza, amaze iminsi bakora tour nyine, ngira ngo yari ya Bruce Melody, ngira ngo I think yo gukora tour nyine mu ntara zose zo mu Rwanda. Kiriya gitaramo, ibitaramo bagiye bazenguruka aho bagiye bagenda, ese wabonye ari nde uri hejuru y'undi? Njyewe rero umuntu navuga yuko nabonye muri tour ya Melody yakoze ari kumwe na The Ben,
umuntu nabonye wabaye nyine ewan successful nyine bose nabonye barakomye intara zose ariko wasangaga umwe agiye afite aho yagiye nyine akubitura undi byatari nyine ubona afite abafana bari hejuru cyane sibyo ko bose nyine ubona yuko ewana bose ubona ko bari bafite abafana ariko umuntu nabonye wakomye undi navuga yuko kuri iyi nshuro ari The Ben. The Ben kabisa ubona yuko yaba ari Musanze yaba ari Rubavu yaba ari hano ngaha Nyamati Bugesera ubona yuko kabisa ewana muniga ewana yakomye igitangaza akomye Melody sibyo ko na Melody na umufana yari amuhagaze kabisa. Muri abo bombi wowe ufana umuhe muri bo? Njero Bruce Melody na The Ben ngiye mu uwo navuga yuko mfana cyane bose ndabafana ariko bafite ibintu bagenda barutana. Mvuga yuko bura Bruce Melody ari munyakazimana ura mutipe afite imiziki myinshi cyane kabisa kandi ura mupeti ari very talent kumva ura mujamana ko sorry ari very talent kabisa ura mutipe afite imana kandi yarakoze kabisa uje no kwana kuri platform zabo hagati ya Bruce Melody na The Ben ubona ko Bruce Melody ari hejuru ya The Ben ari kumva ngiye kuvuga ngo ndafana nafana igitangaza. Igitangaza byumvikana yuko ari we ufana byumvikana yuko nubwo wavuze ngo mu ntara baramukomye we ntabwo ujya ubera. Ntabwo njya mbera ntabwo nabera kabisa kubera ko impamvu tubona kuri platform zabo ubona yuko uriya mutipe kabisa afite ibintu yubatse kandi ubona no se reba ipa afite ndakeka yuko ese iyo urebye mu mboni zawe ubona Bruce Melody baramukubitishije ikihe kugira ngo yiyegurire abafana bose bo mu ntara bose bayoboke The Ben byatewe n'iki? Urumva Bruce Melody yajyaga akora yakoze muri Iwacu na Muzika yakoze Iwacu na Muzika inshuro nyinshi cyane agiye agaruka ako The Ben buri kintu cyatumye kwanza Bruce Melody bamurusha imibare abafana bishimira cyane The Ben kurusha Bruce Melody ndakeka yuko The Ben ubwa mbere yaragiye mu ntara kuririmbirayo nicyo kintu cyatumye agera abafana benshi kurusha Bruce Melody sibyo ko basa nk'abanganyije ariko wabonaga umuntu wishimiwe cyane nyine ari The Ben ariko mpamya neza yuko Bruce Melody nayo yaza kuba ari ubwa mbere agiye mu ntara gukora nyine bwa mbere ewana yari kurusha The Ben ariko impamvu wabonaga The Ben asa nk'aho ari wakomye cyane nuko ari bwo bwa mbere yaragiye mu ntara akoze tuwa yo mu ntara niyo ndahamya neza yuko mu ntara nyine ari bafite amatsiko menshi kubona The Ben nyine abataramira ko The Ben twajya tubona bitaramo byinshi cyane akunda gukora yabikoreye inaha i Kigali agira cya gitaramo kigaruka buri mwaka nyine ako The Ben nako Bruce Melody impamvu atakomye cyane urumva wasanzwe wajyayo mu Iwacu na Muzika yagiye mu ntara kenshi cyane muri za Primus Guma yagiye akora tuwa cyane mu ntara niyo mpamvu rero abura mutipe ahubwo Melody aranarenze man ngiye mbona Melody man afite mvura mujama ararenze kabisa urebye inshuro agiye mu ntara ukunda ari nyinshi n'uburyo yajyanye na The Ben mu ntara bagakompeta kandi ukabona ko Bruce Melody bakifite amatsiko yo kumubona ubona ko uramuniga arenze man uramuniga ararenze byatari uramuniga ararenze kabisa niyo mpamvu ndahamya neza yuko ngiye kuba nk'umujaji ngo ndatora nagatoye Bruce Melody ko Bruce Melody ararenze pe kuko nimba agiye mu ntara inshuro zirenze 10 reba guma igihe yatangiriye kandi tubona yuko banuza ba The Ben bari baragiye state kumva ariko ukabona n'iyi saha abantu kimufite inyota yo kumureba kumva ubona ko ewana Melody ararenze bro abari kuvuga yuko nyuma y'ibi bitaramo tutazongera kumubona bari kubikura hehe Melody nyine urumva ni amakuru nyine abari hanze nyine ari kuri media igenda kuri social media yo kumuharabika ariko Melody man yambona kabisa nyine agikomeje gukora wowe urabona atari bwabure ntago yabura uramujama ararenze bro impamvu kandi ni munyakazi nubwo itarerura yuko bira bya 155 nyine ngo ba coach se sinabonye ni mugoroba ndi kubireba ejo bari hariya mu majyepfo ahitangwa iki ni Ruhango bari bagiye Gisenyi Rubavu nabonaga coach ariko gufana The Ben ako nabonye yambaye bavuga yuko ari bugaruke muri team nabonye yambaye nuzi nabonye yambaye imyenda ya Bruce Melody yanditseho ngo 001 ayibonye I think
ako mbirangira ngo bera n'agatwiko Miki n'agatwiko man kubera ko Ewan, ako shamenya atari agatwiko kuko nabonye Melody atagifollowinga nuzira Coach Gael kandi nira boro ira kipe ya Coach Gael ira ikino mu ira basketball ngira ngo imigabano na mutipe yarafitemo Melody bashise amasezerano urumva kari mu marembo hako n'ubundi Melody ararenze man none se twamumenye kubera 155 none Melody no kuvana kera ni yakomye man nibyo tuba dushaka kuganiraho kubera iki iyo abantu bagiye muri za management bamanagingwa bakagezaho bagatandukana n'ababakoreshaga kuki bibaviramo kuzima biterwa n'iki njyewe urukuntu mbyumva buriya management ni ikintu gikomeye cyane gikaze buriya management uri umuhanzi yayibuze impamvu asubira inyuma uri umuhanzi ntago umuhanzi yakora indirimbo ngo akore tour ku mateleviziyo ku maradiyo kuri YouTube urumva adafite connection mbere se bakihiringa ubwabo ko baba barabyikoreraga rega ujye utandukanye mbere n'ubu ngubu mbere menye yuko mbere hari platform nyine media zo mu Rwanda nyine TV radio kumva byari bikiri bikeye kuba umuhanzi rero ya boost kandi abahanzi rero batari baba benshi man hari akiri bakamishi bano za Urban Boys iki ariko ubu ngubu abahanzi babaye benshi kuba umuhanzi ubu ngubu ya kwimanaginga biragoye cyangwa kuba umuhanzi yabaho ngubu na management afite imupushinga imwinvestingamo amafaranga biragoye kugira ngo atere imbere ndabihamya neza 100% ko bigoye kugira ngo atere imbere bigoye kabisa ariko hakabaho n'aba manager bagira ingeso mbi yo kuba afata abahanzi babageza ku rundi rwego bamaze kuba abahanzi bakomeye bashwana bakagenda bababaningira ku maradiyo amwe no ku mateleviziyo twagiye tubibona Alex Muyoboke na Charly na Nina tubibona kuri aya managingaga ba DJ Pa nyine urumva byo bintu ntibyabura umuntu yafitanye beef n'undi ako kana ntago kabura Miki ntago byabura kuba nyine urumva manager byanze bikunze nabona amafaranga n'umuhanzi nakeneye kubona amafaranga urumva iyo batandukanye rero hagati yabo bombi nta n'umwe uba wifurizanye ibyiza kuri hagati yabo usanga ari byo bigenda bigira gute ako nce ndumva bitari byiza bitanakagombye kuko n'umuziki ibyo nyine bituma umuziki usubira inyuma kuko baba ari kubaka azamura n'igihugu bituma umuziki usubira inyuma kubera ko urumva natwe tubihomberamo abafana tubihomberamo cyane kabisa nyine nk'abafite izo ntekerezo wabagiriye inama babanze se ba manager nibashwana n'abahanzi babo ntibakasubira inyuma ngo bajye kubasubiza hasi kuko iyo agiye kumufata n'ubundi ari umusitari asanzwe yigize rero bakabashukisha amafaranga ni nk'indonyi ukava mu murongo wari urimo ngo ujye mu maboko meza muri ayo maboko meza iyo mushwanye niyo asigara kubera amaboko mabi wabagiriye inama ba manager je ba manager inama nabagira abagira inama yuko kurekura umuhanzi nta ruhare yabigizemo kugira ngo atandukane na manager cyangwa management arimo oya niyo yaba yarugize urwo ruhare ntago ari byiza oya rigiye n'umuhanzi nawe yitwara nabi ugasanga nyine ari amahirwe urumva amplis ntago ushaka wajya muri Kina Music urumva witwara nabi ngo uyirambemo birangira musesha amasezerano ukumva nawundi nari kuvuga ati ngiye ikintu ndi gushaka kuvuga nko ku muhanzi atabigizemo uruhare kugira ngo atandukane na manager cyangwa management arimo imanaginga imiziki yiwe bivuye wenda kuri manager bitavuye ku muhanzi nyine ikosa ritavuye ku muhanzi wenda ari nka manager wenda uri kuzana amananiza nje mbona yuko hari icyasha abashyize ku si icyasha mbona yuko nyine industry nako music y'u Rwanda abasa nkaho isubije inyuma kurumva buriya ryaterambere ry'umuziki wo mu Rwanda risa nkaho rigize gute risubira kuko umuhanzi hari urwego bamaze kugeraho hari barumuna be aba yespira bamureberaho urumva rero nimba hajemo kuba manager yamutererana ahita asubira inyuma ibikorwa bye bigasa nk'ibisubiye inyuma urumva kwakongera kumubona bitesa nkaho bigize gute bigabanuka nasaba yuko nyine nk'aba manager nyine bamanaginga abahanzi kuba batandukana
n'abahanzi nyine batagakwiye kujya babigiramo uruhare ko ntabwo sometime nyine nasubiza ubwenge inyuma cyangwa nasubiza amaso inyuma ngasanga ariko ari n'abahanzi nyine nabo bigiramo uruhare ko kugira ngo batandukane n'iki na management zabo bitewe nuko bitwara nabi cyangwa hari ibyo banasaba hari ibyo basaba management wenda bikaze wenda twagiye tubona nko kuri Roscan yari ari muri 155 yagengo yasa amafaranga nyine menshi cyane yo gukora amashusho y'indirimbo yabaga yakoze gasanga miliyoni wenda nka 25 ugasanga management ko yabona biragoranye bitewe rero n'urwego wenda management biriho cyangwa umuziki wo mu Rwanda nibwira yuko nyine n'abahanzi bajya boroherezanya bose yaba ari manager akorohereza umuhanzi n'umuhanzi akorohereza management yiwe nyine kugira ngo bose bafashanye bateze industry umuziki w'u Rwanda n'igihugu muri rusange cyane kabisa iyo umuhanzi yamamaye bwa n'igihugu aturukamo nacyo kiramamara kuko umuziki ntago ugira ururimi rw'umuntu cyane pe injyana nimwe tuyiririmbiramo umunyamerika ashobora kuyumva yumvisha rekeza nubwo atasobanukirwa ibyo bari kuvuga akabibyina kandi akishima abahanzi nyarwanda bacu bamwe na bamwe baraza tukababura abandi bakagenda burundu abandi bakisanga muri gereza ese kwisanga muri gereza ubona impamvu bikururira muri gereza ari iyihe mpamvu ibakururiramo urugero nk'aya mano twaramuvuze nta muntu ushobora kwifuza gufungwa yaba ari uwo muhanzi wafunzwe ndakeka harakorwa iki ku buryo umuhanzi atazongera kwisanga muri gereza mu nzu y'imbohe cyakorwa se kari abo bantu nyine uvuga okay ndakeka yuko ndakeka ko nta muntu ushobora kwifuza kuba yafungwa ahubwo wenda kuba wenda habaho wenda ikintu runaka okay ibyaha nibyo bishobora gutuma wenda umuhanzi yakoze afungwa ahubwo ngiye inama nagira abahanzi bakwirinda ibintu bigize ibyaha bishobora gutuma bajya mu kaga cyangwa bishobora gutuma bisanga bafunzwe arikumva ko buri amategeko y'u Rwanda arazwi ibigize icyaha birazwi rero bagira inama yo kuba bakumira ibyaha bitaraba n'uwashakaga kubikora n'uwateganyaga kubikora akabireka kubera ko nyine nukora icyaha itegeko rikakugonga bizarangira agize urishe nyine rero nagira inama nyine abahanzi yo kwitwararika ko buriya umuhanzi ni ikintu kinini cyane kumva umuhanzi ni itara urumva man ni itara rumurikira rubanda urumva akantu kose akoze kahita kagenda hari ababikora batigeze bagira gute babigiramo uruhare urumva okay ari ukora icyaha kisa nkaho ari ibintu bimutunguye kumva man ariko nyine bisaba kwitwararika nyine bakitwararika ese mu mboni yawe iyo ya mpano wamubonaga ukamubona wamubonagamiye iki wowe inde ya mpano Waboy naramukundaga cyane Waboy buriya man ni izina ry'Imana mpamya neza yuko ngiye nkunda imiziki yo mu Rwanda Sekira ndayikurikirana ndahamya neza yuko ya man Waboy ari mu bahanzi u Rwanda rwagize beza Rampeti ari very talent afite vocal nziza Rampeti ikintu kinanyereka ko ari n'umuhanga Rampeti azi kwandika buri ndirimbo nyinshi cyane ziba afite ne waziyandikiye kandi urebye ukuntu Rampeti yanajemo uburyo yaje akora umuziki yaje na support afite yari hirinze yarahasorinze n'abamufashije aba bari Sudi cyangwa numvaga ari n'umundi mu manager umufasha mu managing uri hanze nyine menya ari muri Canada Ambassador State ariko ndibwira bamufashe nyuma nyine ariko mpamya neza yuko kugira ngo Rampeti agere kuri rwego agezemo ari impano yabigizemo uruhare impano yiwe rero ewan Rampeti ari very talent kabisa abavuga ko yaba yaragambaniwe kugira ngo agere muri gereza wowe niko ubibona abavuga ko bamuzize impano ye abavuga ko yagambaniwe sinzi wenda kubera ko urumva izi showbiz nyine cyangwa izi YouTube channel nyine aba blogger opinion yuko abyumva nyine kuko inkuru zagiye zandikwa kuri ya mpano ni nyinshi cyangwa wenda abagiye bamuvugaho batangaza inkuru kuri we urumva bitewe nuko buri umuntu yari umustar ntabivuze abari nyenyeri bimurikira rubanda kandi uri umustar ni umuntu uvuga ikintu kikata cyangwa umustar ni umuntu ukora ikintu kikata kigenda nyine uri kumva
kimwe nko nyine wese iyo urebye ubona ibyo bavugaga ari ukuri ko njye ukuntu njye ni ukuri okay ukuntu njye mbyumva ukuntu njye mbibona bitewe na media zo mu Rwanda hari ibyo bavuze by'ukuri n'ibitari ukuri ko twebwe twemeye by'ukuri nibyo ribu yagize gute yamutangaje nyine sibyo nabyo nago biramuhama kuko haracyaburanije naho ubundi rero nta nubwo wenda ibyamuhamye wenda simbizi twe twemera ibyo nyine inzego z'igihugu zatangaje ibyo urwego rw'igihugu rwatangaje nibyo twe tugenderaho amakuru igihe cyanditse kuri ya mpano nyine aba ari ukuri kuko igihugu nako igihe ni igitangazamakuru mu Rwanda twemera gikorera mu Rwanda subizi yuko ari igihe se umuntu abumwere kuko ntago ararangiza kuburana aracyari no mu minsi 30 ntago icyaha kiramufata cyane twebwe nyine ko za 30 jours ategereje ko yuko abashinjacyaha baramushinjije ibyaha ahubwo ategereje yuko banzura nyine ibya nyine urukiko umwanzuro ruzanzura nyine ku byaha bamushinjije nawe nyine yaraburanye ubwo tuzareba nyine feedback z'ibyo nyine bazatangaza nyine mu rukiko. Ese iyo urebye ku myaka ya mpano birakwiye ko igihe cyari kigeze cyo kuba yakwihutira kuba yashaka umugore waboye rero njye icyo namuvugaho Ramujama yashatse akiri muto ngira ngo n'ikintu cyanatumye karere y'umuziki isa nkaho bizamo ibintu bitari sawa Ewana ngiye mbona yuko n'umugore yabigizemo uruhare kandi buri uriya mugore we ego natwe abagabo igihe sometimes dukoze ariko bona yuko nyine nawe yaba ari uriya mugore ni umwana yaba ari na ya mpano nawe ni umwana nawe uremera ko yaba yararangijwe n'umugore we 99% nyine kuko urumva papa yaraje gutanga interview ku rugendo ndumva narabibonye na mushiki wa Yamano waboye nyine bavuga yuko bari mu bwiyunge hagati y'umugore wiwe n'umuryango nyine Yamano yari yabahuje nyine habayeho gusabana imbabazi nyuma yaho umugore ntiyanyurwa ajya kumurega mbona yuko umugore nyine ari wabigizemo uruhare kugira ngo afungwe ari naho byuzuzanya na bya bindi byavuzwe amakuru y'abamotari nk'uko babivuga byarahwihishijwe bivuga yuko uriya mugore yari ari kuri diro yarabeshyaga yari kuri diro yo gusenya ako sinibaza yuko buri umuntu ubona yuko nyine uriya mugore nawe wagira ngo sinzi ntabwo ashakaga kubaka wenda nagendeye ko wenda bari baramukoresheje diro yo kugira ngo wenda azafungishe waboye cyangwa iki ariko buri umuntu ushaka kubaka ntago ubuzima bwe nyine bushingira kuri social media hari n'ikindi niba umugabo yakora akazi nyine ka media ko kuba ari umusitari kuri media nyine ntago nawe yagombaga kuza mu itangazamakuru ngo yerekane arabona nk'umugore wa Bruce Melody ajya kuri kamera man hari n'ikindi cyavuzwe na Yamano yaravuze ati njyewe umugore wanjye iyo twagize gutya Imana ikadumugisha mu nda hakajyamo urubuto ashakisha uburyo dushwana kugira ngo agenda akuremo inda dore n'ubu ngubu ngiye kwitanga afite inda y'amezi imba yaravuze 5 imba aranasinze afitiye umwana uwo mwana ari buzabeho rero ntago wamenya wenda ukuri kw'ibyo bintu ubwe Yamano niwe wabyivugiye ngo iyo ngashakisha ngo uburyo ngo bashwana akagenda agakuramo inda nyine ahita anatanga aravuga ati njyewe ubu ngubu tuvugana afitiye inda aragenda aritanga bahita bamufunga nyine kubera ko ari we nyir'ubwite wabyitangarije akabivugaho ntabwo abeshye nibyo nandi kuvuga Miki kumva Miki navugaga yuko nyine nimba ari nyir'ubwite wabyitangarije waboye nyine akavuga bira bya umugore yagiye amukorera ntabwo abeshye ariko ntabwo byari ngombwa kuza kubitubwira ko buriya buri umuntu buriya
muba muziranye ntabwo ari ngombwa ntabwo buriya nyine nibyo mbwira ngo nawe ni nkaho yari ari gushinganisha umwana we uri mu nda kandi hari kubera yari kandi asanzwe tubona yuko ribi tubwira ngo nta gutangira amakuru kuri social media hari Ribi akoze irahari. nyine biriya nibyo nakubwira mutipe yashatse akiri muto man hari ibintu byinshi cyane yagombaga kubanza kwiga bikaba mu banga y'urugo imyaka 25 then uraba ukiri muto we washatse ufite ingahe nawe nashatse nkiri muto wari ufite ingahe mfite imyaka 28 nyine washatse ufite ingahe nari ndi okay nashatse maradamu tumara imyaka 3 ngo nashatse mfite imyaka 26 26 yawe uba uzanye umugore 26 ako nawe numva ko nari nyine mutata sibyo ko nta mugabo uba mutoya nta mugabo uba mutoya ko muranarambanye muzanasazana cyane kubera Imana nanjye nibyo nakwifuza ni byiza cyane mba ngukunze cyane kwita ku muryango wawe nibyo bya mbere hano tuba dufite ikiganiro mu nkuru y'urukundo tuvugiramo n'ibyo muri showbiz ari nacyo kiganiro tuba twakwakiriyemo madamu wawe uheruka kumuha kado kado si ijyanye n'iki ese Valente y'iki ijyanye n'ibiki kamutungura buri mpano za buri munsi impano za buri munsi si impano buriya icyo navuga buriya umugore wanjye tuba tuziranye ko okay banzi ikintu kimushimisha kandi buriya wakoreye umugore wawe ikintu kimushimisha nyine iyo uzi ikintu akunda ukakimuha arishima cyane ese ni ngombwa kubikivugira ahangaha miki ese nk'ikintu ushobora kubona ikintu wenda navuga wenda mukorera just now nako buri munsi buri everyday njyewe nkunda kumubwira ko mukunda nyine tu iyo mbimubwiye mbona bimushimisha cyane kuko urumva ntacyo nabona namuha buri munsi cyane mushimisha ururabyo nararumuhaye kuri Saint Valentin ku munsi w'abakundana kenshi nkunda kubikora iyo umuhaye ururabyo ubona yibona expectation nyine ziza ziri positive ko mbona nyine afite agira emotion Kagarara yerekeje ni kumwe na Ashton Hall nawe ni umu content creator wo muri Amerika Ashton Hall bamwita Kagarara Kagarara buriya nanjye ndamufana uramunega nabaho mutipe ararenze man ku mugani wa Yago Pondate ejo nandi kubona ikiganiro amutwikira uramunega ararenze bro cyo nabwira ba content creator bakwitinyuka bakwitinyuka bagakora kubera ko nta kintu kidashoboka ariko aba content creator bacu baha mu gihugu cyacu cy'u Rwanda dufite ikibazo cyo kutamenya icyongereza ari nacyo tuziye cyane urabona Kagarara impamvu ari kubijyanamo neza n'ura munyamerika nuko baravugana bakumvikana ariko iyo urebye usanga aba content creator bo mu Rwanda ibintu byacu biguma hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda tubikora mu rurimi nyarwanda rutabasha kugera ku isi yose kandi icyongereza urabizi nicyo kiyoboye isi ese ubona hakorwa iki kugira ngo aba content creator bacu nabo babashe kumvikana cyane urumva aba content creator bo mu Rwanda uriya content creator urumva burajya kumera nk'aho ari umuhanzi nawe kuko mu gisate cya art nyine content creator ni umuntu wa creatinze ikintu runaka n'umuhanzi nani art runaka rero buriya umuntu navuga yuko ari umusitari ahura n'ingeri zigiye zitandukanye kandi abashaka yuko ibintu bye biboostinga bikarenga igihugu arimo bikaba international bikaba urwego mpuzamahanga njye numva yuko bitewe na industry yo mu Rwanda bitewe n'ukuntu twize wenda navuga yuko nyine biterwa n'ikigo umuntu yizeho cyangwa amashuri umuntu afite ariko bitewe okay ibyo nari nshatse kuvuga wenda kugira ngo abantu babyumve neza buryo nari nshatse kubivugamo navuga yuko umuntu wese ushaka kuboostinga akagera kure akaba international ibintu bye bikarenga level y'u Rwanda bikaba mpuzamahanga nabagira inama yo kujya kwihugura icyongereza nyine bakabakiga icyongereza bakakimenya sinacyongereza gusa mujyaje muri Tanzania uzakenera kujya muri za Uganda
Tanzania twabonye bakoresha igitanuza Igiswahili cyane, hano za Kenya Nairobi, urumva za Uganda English, za Nigeria. Nashishikariza abantu nyine bakora aba content creator, abahanzi nyine bakiga ururimi kabisa, nimba bashaka ko imiziki yabo igera ahantu kure cyangwa ibintu bakora ati abakora bashaka kwimenyekanisha ngo igere ahantu ku rwego mpuzamahanga, nabagira inama yo kuba bakora ibintu nyine bakiga ururimi kabisa, kurya ibaro byabo bizaba nyine professional. Urumva ururimi rwacu ruguma mu gihugu, rero umva iyo wamaze kurenga nyine igihugu wageze hanze, hari ibintu nuvuga ngo hari ahantu bigarukira, limite hano ibintu bigarukira nyine iyo udasanzwe nyine ugeze gute utaramenya ururimi. Nabashishikariza kuba bagira gute bakwiga Cyongereza nyine bakakimetiriza kabisa. Starboy Rwanda, murumva inama bari kubagira aba content creator bo mu Rwanda, muyoboke abarimu barahari, yakwigishiriza mu rugo, wamusanga iwe akaba yakwigisha icyo Cyongereza, ibintu bikagenda neza. Ese Starboy Rwanda iyo bavuze urukundo wumva ari iki? Love, urukundo rwaterwa n'urwari ari urukundo. Okay, urukundo se urukundo njye ukuntu ngomva nyine no gukunda mugenzi wawe ngo wikunda. Urukundo rwagufata rukaba rwakubanisha na mugenzi wawe kandi mutandukanye ku gitsina. Urukundo njyewe ntago ndi kumva ibintu ushaka gusobanura. Urukundo rwatumye ukunda umugore wawe ukamuzana iwawe. Hari urukundo rwa love rw'abantu rw'ibitsina bitandukanye, hari urukundo rw'umusore n'inkumi, hakaba n'urukundo rw'abantu gukunda umujama mugenzi wawe nyine bisanzwe, kuvuga rw'inkumi n'umusore, rwo ni love nyine, urwo rukundo nyine rw'abakundana. Ushatse kumbaza ikirere cyo nashatse kukubaza, nk'ubu ngubu hari umuntu uba ukundana n'umugore we atazi ibyo arimo. Atazi ibyo arimo gute se wakundana n'umugore kandi twasobaneye ko urukundo akaba yumva yuko yamaze kumuzana mu rugo iwe bihagije nta bindi, ariko abamukunda umugore wawe amubwira irihe jambo none adusoza? Umugore wanjye icyo namubwira nuko mukunda cyane, mukunda nkuko nikunda. Yabyumvise cyane kabisa. Cyaca murakoze cyane. Utaragura subscribe kuri YouTube channel yacu ya Boot TV, kuri like, share na comment. Ciao.